Rero njye nahereye kare nkubwira, wowe urajya undungurukamo hano ngaha, amaze inoti ya 5 ihite yibaramo hano. Niko kuntu bimeze. We hano ushatse warebamo hano inshuro 100, ugatora, ugatwara amafaranga angahe ubwo? Ariko urumva nyine ni menshi cyane nubwo utizi. Ariko wari uzi yuko Nyine wowe rebamo hano, maze reba inoti ari Reka kureba. maze nkubwire. Reba, ngarebamo hano. Maze nkubwire. Wari uzi yuko uri kumva Ivara Connect iterwa inkunga na GB Group Kingdom Limited? Nanjye ibyo ndabizi kuko nabimenye kera. Ahubwo wowe rebamo hano, maze hano ngaho inoti ya 5 yawe yinjire, uhite ujya gukoresha na ka gatelefone kawe muri jimu. Urabyanze? Okay. Si inoti za 5, 5, 5, kanyijyanire ugume aho wikunjaritse aho ngaho ntareba. Mbega ibyo, oya oya sha. Kugekera ku kibuno cyangwa ku bidudu cyangwa ku mabere, wahitamo hejuru? Ku bidudu ubwo ni he? Ibidudu nyine hano mena aho haho ngaho. Oya, nkeka habe zanjye ko mazi. Aha. Nawe ndi nge ibyo byose nanjye biba nkahanjye. Nese wahitamo? Nawe se ubu ngubu ufite nk'ibyanjye? Uyu ngiye hari ukuntu biba bimeze neza kurusha ibyawe. Nese wahitamo hehe? Mpitamo mu biki? Nyine bakubwiye ngo kora aho hamwe muri aho ngaho, wakora hehe? Ubwo se ntaho nshaka nabigenza gute? Ako chéri, ni ukuri kumbwira. Oya sha, nafata amabere nkayakanda. Ngaya. Ubu nyakanzu ugataka. Oya, nyine nibyo bihita bigaragaza ko mbyishimiye. Ariko ubu ngubu ntabwo warinze sha. Oya chéri, ndetse ndarinze ihene. Oya sha, uri inkwavu ahubwo. Ngaza nta. Oya sha, we. Chéri, uranyanze, ndizeye. Ndagukunda. Ngankoraho rero hano ku ibere. Ukoraho. Hano ngaha ku ibere. Ewe we. Chéri, hano ngaha. Ubu ngubu abantu batoye. Ese abantu ni ikibazo? Chéri, ubundi wambwiye ko uri n'intwari yanjye, none none nakwanga. Chéri, basi kora ku kibuno basi. Ubwo nsuriye sha. Ntabwo nsura. Oya sha, wambaye n'ikariso y'umukara. Harabura kano kantu kanguye. We. Akaba noneho utabyanga wanguriye ntabyetse, reka nguze n'ubwo wanguriye nasanga uburyo bagiye gukora. Akasa gutya wowe. Ibi ngibi rwose mpano. Ye ye. Nyine ibi Twe ngibi turebe. nshaka. Turebe. Nyine uragiza. Oya sha. Nyine nibyo nshaka kunkorera. Oya sha, nk'ubu ngubu ukora Ubu ngubu nyine wanguriye ntashinzwe, ariko bari twe dusigaye. Ugura amandazi we. Waba aho uranguriye, ariko nyine harabura kano kantu kanguye. We. Akaba noneho utabyanga wanguriye ntabyemeye, sibyo? Sute wambaye. Ese isutiya ni ibirenze? Nawe waje ku ishuri sute wambaye, mbibwira animate animate. Man, guceceka man, windege wineza abantu. Ese kuna sute wambaye ushaka Ntabwo nayambara man, ntabwo nabishobora. Ubwo ndangije sha. Urarangije? Sha. Urarangije? Mbonye amabere numva ndangije sha. Ngayarebe cyane basi. Oya sha, oya sha bye. Ntareba Imana n'undi ugira imico mibi, narakumenyereye. We kati. Shimwe se wansomye. Nanjye mawe. Ese ntakunze nawe urabizi bijyanye n'umururumba. Ntakunze nawe urabizi. Oya sha. Twazanye kurakuramo. Njyana he? Ngo buke ni ukuvuga ngo iki? Animate. Se chéri, nanjye ndeba ndetse ngeze ndawukora. Izi capati harimo umunyu. Nyine ha capati twanazijugunya. Harimo urusenda. Uyijugunya harimo umunyu, nawe ndabizi. Njye numva amazi. Banza urye aka konyine bro. Rero sinjye sindi kukureba, nawe ndebamo ako kaba wagira Ndebye. akakurengereye. Harimo umurongo ujya hagati. Ujya nyine reba hose uhite uhareba kanumve si wabaye. Mbaho nkwereke. Okay, ngaha ndebamo. Mbaho! Banza rebamo hano ngaha, uri kubonamo iki? Mbwira icyo uri kubona. Ndi kubonamo ubwoya. Siko ubwo tubikorere. Mbaho. Wanyemereye ngwicaraho none uri Tica, mbaho mbaho, naje kwiga sha. Si ubwo wagiye ureka koko.